Nakumiro rwose. Gute? Girutya. Muriho n'umwana kuri Facebook. Kagere nkuru. Si simuzi. Imitima ihindukira. Iki murabona atari icyana cyiza. Yesu we, ni igitomati. Zibase. Nawe, reba nawe. None se ubwo uri aho ngaho uri mu biki? Garagaye iki Njye cyana. nahita nanayikwaka kandi ubu ngubu. Ariko se wasaga cyarapositinzeho ifoto itari iyacu. Ariko nibyo bishobora kuba binabaho. Gomeza uduhate inkuru kuri icyo cyana nibiba ngombwa umuntu Ni ukuvuga ngo rero ejo kinyiyongoza kimpamagara, noneho tuvugane, yego chéri, yego. Yego mama, nkuhamagara ngo yuze bizi. Ngirahuze. Kandi ubwo- Ngibiki n'ibiki ariko mana. Noneho narangiza ngo chéri, ngo ndashaka gifutinga Imana iguturutseho. Njye ndabaza ati impano yihe? Ngo nyine nawe wamakana nk'ak'umuntu nkunda. Aha wasanga warajuyaye muri iki cyana vuba vuba bana wenda niba Ari njyewe uyigurisha. nahita mfungura n'iyi shati. Surprise! Nahita nyimuhereza. Nta bintu by'imikino. Ariko se ubundi wanije kuri uwo mukobwa nta kantu nenda kuwukoreshaho gatoya. Muteza sha mu Rwanda ho nyine Mutiza ariko akaba ari ugutwika by'akanya gato. Ni iminota ahubwo na Nta birenze rwose. Allo, yego chéri. Apfu ya mana ndayibonye, ya mana ndayibonye rwose. Apfu ndayibonye rwose, mvuye kuyigura mu isoko. Ugize ngo Ni na keza tu. Nakupenda sana kabisa chéri wanjye, cyuki cyanjye we. Umukufi ndaje ndawukuzanira we, impano yawe ugiye kuyibona. Ntabwo byumvikana, ngiye ko niye urahambwiye ngo ugiye gutanga nyakaraka. Ntagusubiza, ntagusubiza. Umukufi wanjye ntabyo, rakaraka. Waretse imana inka. Rakarakasha. Nshaka kwemeza ku mupira ku mukufi. Biranze ariko. Biranze uzajye mu isoko. Aya ya, okay. Ushaka wakora wakora. Tell you will be alright. Tell your mama said hello. Haya haya, ucyumva Byose TV Comedy, hita ukora subscribe ubone ibihangano byacu byinshi, turabakunda kandi pa. You're so beautiful, you make me wanna dance. Give me another shot, I'm tired of drinking wine. Tell my DJ we're having a good time. You make me wanna sing, oh la la la. Ya, ubaye udukeneye wajya kuri YouTube Byose TV Comedy ukirebera abana batwika bakizamukira. Mwari kumwe na Babu G kuri Byose TV Comedy. Ciao ciao, ciao.